Mpagaze munsi y'umusaraba wa Yesu w'i Nazareti, umwana w'Imana wigize umuntu, kandi nitwikirije amaraso y'igiciro gihambaye. Urumuri rwe rurantwikiriye, mpamagaye amaraso ya ntama w'Imana ngo adukingire, njye n'abari hano bose. Amaraso ye nadusukure, aduhanagureho ibyaha twakoze n'amakosa yacu yose, naturinde ikibi cyose, naturinde ibitero byose bya sekibi n'imitego yose y'imyuka y'umwijima. Amaraso ya Yesu natwikire kandi umuryango wanjye, abavandimwe n'inshuti zanjye, inzu yanjye, ibyo ntunze n'ibyanjye byose. Roho Mutagatifu namanukireho, maze antwikirize ingabo y'ububasha butagereranywa, nagaragaza intsinzi ya Kristo aho duteraniye, niyirukane kure yacu shitani, kandi imyuka mibi yose itubuza amahwemo ayitsindire kure, ntatume hari ibyo yangiza cyangwa ngo iturangaze. Roho Mutagatifu atubwirize kandi atuyobore mu byo tuza kuvuga no gukora byose. Nyagasani Yesu, girira izina ryawe ritagatifu ubwitonzi bwa Bikira Mariya umutagatifu rwose, ugirire kandi amasengesho y'abazina bacu batagatifu batuvuganira, ay'abamarayika baturinda n'ay'abatagatifujwe bose, maze uturinde ibitwugarije byose n'ibyago byose bituruka kuri roho mbi. Bikira Mariya umwamikazi w'abamarayika, naduhishe mu gishura cye gitagatifu, atugeze mu ikuzo rya Kristo wazutse. Marayika mukuru Mikayire mutagatifu, dutabare muri iyi ntambara turwana, turinde ubugome n'imitego ya sekibi ishaka kutworeka. Turasaba twiyoroheje ngo Nyagasani Imana yidutsindire, kandi ku bubasha bwe, we mutware w'ingabo zo mu ijuru, uya ku bubasha bwose bwagirira nabi abakoraniye hano. Nambaye intwaro z'Imana ngo nsinde imitego ya shitani. Ukuri ni wo mukandara nkenyeye, nambaye ubutungane nk'ikoti ry'icyuma, ndagendana umwete wo kogeza inkuru nziza y'amahoro, umukiro nkwambaye nk'ingofero, mfite ukwemera nk'ingabo izazimya imyambi igurumana ya nyakibi, ndetse nitwaje inkota nahawe na Roho Mutagatifu, ariyo jambo ry'Imana rimfasha gutera ngasenya ibirindiro by'umwanzi sekibi. Nzamuye ukuboko ngo nsingize kandi ndamye Imana yanjye, nambariye urugamba, ndatambukana ubutwari nka Dawudi asatira Goliyati, mu izina ry'umwami w'abami Yesu uganje ku ntebe y'ubwami bwa Data. Niyo mpamvu kubw'ububasha nahawe, ubwo natorewe kuba umukristo no kuba umwigishwa wa Yesu, mbujije mwebwe myuka ya mashitani, mwebwe myuka ihumanye, kugira uwo muvugiramo mu bantu bari hano bose. Iri koraniro ndiragije Roho Mutagatifu ngo abe ari we wenyine uriyobora. Amina, aleluya.